Itangiriro 18. 13 na 14. Baravuze ngo Uwiteka abaza Aburahamu ati: "Ni iki gisekeje Sara, akibaza ati: 'Ni ukuri koko nzabyara nkecuye?' Hari ikinanira Uwiteka se? Mu gihe cyashyizweho, iki gihe cy'umwaka nikigaruka, nzakugarukaho, Sara abyara umuhungu." Maze Sara arahakana ati: "Sinsetse," kuko yatinyaga. Aramusubiza ati: "Oya, urasetse." Amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Ngiye guhanura mu mwanya mutoya. Bwira umuntu wicaye ngo tega amatwi kumva ubuhanuzi. N'abadukurikiye online, hari ubuhanuzi Imana yampaye, yambwiye ngo umwaka wa 2026, umwaka wa 2026 ni umwaka wo gusetsa Sara. Reba mu maso y'umuntu mwicaranye ubu musekere, mubwire ngo ni umwaka wo gusetsa Sara. Mubwire ngo 2026 ni umwaka wo gusetsa Sara. Haleluya! Mana yo mu ijuru ishimwe cyane. Sara uyu nguyu ntabwo ndi bubitindeho, ni umugore wa Aburahamu. Aburahamu wavuye muri uriya Bakarudaya ntabwo yitwaga Aburahamu ubundi, yitwaga Aburahamu. Umugore we nawe yitwa Sarayi. Iyo dusomye mu gitabo cy'Itangiriro ibice 12 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3, tubona imigisha 7 Imana yasezeranije Aburahamu. Umugisha wa mbere yaramubwiye ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye. Amena. Abemera ko ibyo bintu Imana yabishobora nimuvuge ngo haleluya. Reba mu maso y'umuntu mwicaye mubwire ngo Imana izaguhindura ubwoko bukomeye. Haleluya, haleluya. Ushobora kumva uti Pasiteri Kayitare ko Imana yabibwiye Aburahamu, hanyuma njyewe urabinzanaho nkande. Amen. Uza ahantu mbivana mu Bagalatiya 3:13 na 14. Haleluya. Reka tubasome naho, reka tubasome naho. Iminota bampaye ndayikoresha. Abagalatiya 3:13 na 14 niyo yatuma imigisha ya Aburahamu tuyifata. Rwandiko Paulo yandikiye Abagalatiya igice cya 3 umurongo wa 13 n'uwa 14. Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko. Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko. Ahindutse ikivume ku bwacu. Ahindutse ikivume ku bwacu. Kuko byanditswe ngo. Kuko byanditswe ngo. Havumwe umuntu wese umanitswe ku giti. Havumwe umuntu wese umanitswe ku giti. Kugira ngo umugisha wa Aburahamu. Kugira ngo umugisha wa Aburahamu ugere no ku banyamahanga. Ugere no ku banyamahanga. Bawuheshejwe na Yesu Kristo. Bawuheshejwe na Yesu Kristo. Kwizera kubona uko kuduhesha wa mwuka twasezeranijwe. Amen. Reba mu maso y'umuntu mwicanye mubwire ngo iyo migisha wayiheshejwe no kwizera Yesu Kristo. Urupfu rwa Yesu Kristo no kuzuka kwe byaduhesheje imigisha ya Aburahamu. Amena. Imana yambwiye ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye. Uwo ni uwa mbere. Uwa kabiri ni nzaguha umugisha. Amina. Uwa gatatu ni nzogeza izina ryawe. Uwa kane ni ukwifuriza umugisha azahabwa umugisha. Uwa gatanu, amen, haleluya. Uwa mbere ni nzakugira ubwoko bukomeye, uwa kabiri ni nzaguha umugisha, uwa gatatu ni nzogeza izina ryawe, uwa kane ni uzabe umugisha, uwa gatanu ni ukwifuriza umugisha awuhabwe, uwa gatandatu ukuvuma vumwe, uwa karindwi amahanga yose azakomoka kuri wowe. Haleluya. Iyi migisha Imana yibwira Aburahamu ntabwo yari we wenyine. Kubwirwa Kubwira ko azahinduka ubwoko bukomeye, ntabwo yari guhinduka umuntu ukomeye adafite urubyaro, adafite ubutunzi, adafite imitungo. Ntabwo yari guhinduka umuntu ukomeye. Hanyuma Imana imubwira ko izamuhindura ubwoko bukomeye, ikamuha n'umugisha. Umugisha wa karindwi ni uko amahanga azamukomokaho, amahanga azamwitirirwa. Iri sezerano Aburahamu na Sarayi barimaranye imyaka 25. Mu gihe bari bakiri rero muri uru rugendo rw'isezerano, hari ikibazo gikomeye. Ntaho Bibiliya itubwira ko Sarayi yigeze aseka. Imana idufashe cyane. Sarayi yari afite ibibazo bikomeye cyane. Nubwo yari afite isezerano ryo kuzaseka, ariko ntabwo yasekaga muri ibi bihe. Muri iyo myaka Sarayi yahuraga n'ibibazo bikomeye. Murabizi, mu bice 15 Imana yongera kubisubiramo Aburamu, imubwira ko izamwororotsa, izamugwiza. Ubwo kumwororotsa ni ukuvuga ko ari we n'umugore we Sarayi. Ariko hanyuma uwo munsi Aburamu noneho ntiyaripfana, aravuga ati: "Se Uwiteka, ibivuga bizagenda bite ko ngenda ndi inshike, Eliyezari Umunyadamasiko ko ariwe uzazungura ibyanjye?" Ndagira ngo mbabwire, Eliyazari yari ikibazo kwa Aburamu no kwa Sarayi. Sarayi yakubitanaga n'ikibazo, akajya mu cyumba gusenga, Imana ikamubwira ngo: "Nzakugwiza, nzagukorera ibitangaza, uzakomokaho n'amahanga." Yagaruka mu rugo agakubita amaso Eliyazari, karya rugo wabaga iwabo abirya sha, vuga ngo akabirya kuko akabirya. Birashobora kuba yari yaratangiye no kubyigabanya. Aba bantu ntibabyara, barashaje, ibi bintu byabo byose birashoboka kuba yari yarabipangiye, yari yabipangiye, yari yarabibariye. Hanyuma kugeza ubwo Imana ibwiye Aburahamu ngo nasohoke mu ihema, aba ari inyenyeri, irambwira ngo: "Urubyaro rwawe niko ruzangana." Amen. Urumva ibyo? Bwira umuntu umucenga, ibyo byonyine ntabwo bihagije, ibyo byonyine ntabwo bihagije, kuko Sarayi aracyababaye na Aburahamu aracyababaye. Nubwo amasezerano uyafite, ariko uracyababaye. Imana idufashe cyane. Murabizi, aya masezerano ari Aburahamu yarayasuzuguranwaga, ndetse na Sarayi bakayamusuzugurana. Muribuka abami b'abanyamahanga, igihe Aburahamu na Sarayi basuhukaga kubera inzara, aba bami bashatse kubasuzugura, bakajya bareba ku gakumi, bakareba ku gakobwa keza, bagashaka kumugira umugore. Noneho Aburahamu nawe akagira ubwoba, akavuga ngo: "Ni mushiki wanjye." Ariko uzi kugira ngo umugabo wawe abwire abantu ngo ntabwo uri umugore we, uvuga ngo sha. Nigeze kujya, ari urugero nigeze gukora, ngenda jyenyine, maze kurira bisi, noneho agira undi mudamu nawe wayuriye, araza anyicara iruhande akikiye umwana, yamunyariye, anuka. None umuntu wari wicaye hirya yanjye aramubwira ngo: "Uyu ni madamu wawe?" Reka, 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 reka. Mbariza umuntu wicaye ngo: "Wowe wamwemera?" Ah, ba, ba, ba. Aburahamu ntabwo yari afite aho ahera avuga ko afite umugore, umugore udafite umwana, ugaragara nk'inkumi, n'abandi bakabona ni agakumi, bagashaka kumwifunga. Hanyuma Imana ikaba ariyo ibakangara, ibasanga mu nzozi. Imana idufashe cyane. Hari igihe ibibazo byawe bigenda neza kubera ko Imana yagendereye abandi bantu. Mu gihe itarabagenderera, iyo ubu igitangaza kigihanurwa, witabwaho kuko hari abantu Imana yakoze ku mutima. Sinzi niba murimo kunyumva. Uhabwa ijambo kuko hari umuntu Imana yakoze ku mutima. Uhabwa icyubahiro n'agaciro kuko hari abantu Imana yakoze ku mutima. Iyo kuba ufite isezerano kandi ufite amasezerano akomeye, ariko isezerano iyo ryabonetse, igitangaza iyo cyabonetse, ubwacyo kiragusobanura. Haleluya, haleluya! Iyo ufite amasezerano, usobanurwa n'Imana ikoresheje abandi, ariko iyo isezerano ryasohoye, igitangaza kiragusobanura. Haleluya! Muratekereza ko iyo Aburahamu aba ari kumwe na Sara bashoreye abana, cyangwa se Sara atwite, hari uwari gutekereza ko yarongora Sara? Ugira ngo Aburahamu we hari aho yari guhera amwihakana avuga ko ari mushiki we? Ariko bagenderaga ku masezerano gusa. Imana idufashe cyane. Mu bice 17, Imana ibahindurira n'amazina, irababwira ngo: "Ntuzongere kwitwa Aburahamu, uzitwa Aburahamu," bisobanura sekuruza w'amahanga menshi, ngo kandi umugore wawe Sarayi ntuzongere kumwita Sarayi ukundi. Umurongo wa 15 ni ukuvuga ngo ujye umwita Sara, bisobanura nyirakuruza w'amahanga. Abwira umuntu mwicaranye ngo: "Ariko nabyo ntabwo byari bihagije." Mubwira ngo hari ibintu bidahagije, hari ibintu bidahagije. Amasezerano turayafite, nibyo, tuyamaranye imyaka myinshi, ariko ntabwo bihagije, ntabwo bihagije. Rambura Imana ko uyibwira ngo: "Warakoze ko wampaye amasezerano." Ongera uyarambura amaboko uyabwira uti: "Ariko nkubwije ukuri, ntabwo bihagije sha." Haleluya, haleluya, haleluya! Abana b'amasezerano, haleluya! Abantu bagendana amasezerano, haleluya! Abantu Imana yabwiye ko izatabara, abo yabwiye ko izagirira neza, abo yabwiye ko izakura ku cyavu ikabicazanya n'ibikomangoma, abakobwa yabwiye ko izaha abagabo, abasore yabwiye ko izaha abagore, ingumba yabwiye ko izaha urubyaro, impumyi yabwiye ko izahumura. Ibyo ni byiza cyane, ariko ntibihagije ubwabyo. Ntabwo bigukuraho igisuzuguriro, ntabwo bituma abantu batakwitiranya, kuko Imana iyaha Aburahamu, iyaha Sarayi, ntabwo Abimeleki yabyumvaga, ntiyari ahari. Bwira umuntu umucanga ngo ntibari bahari. Hakenewe rero, amina, haleluya, igitangaza kigusobanura. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Koma ku rutugu rw'umuntu mwicaranye umubwira ngo: "Hakenewe igitangaza kigusobanura." Imyaka yashize yari iy'amasezerano, ariko Umwuka yambwiye ngo 2026 ni umwaka wo gusetsa Sara, umwaka wo gusetsa Sara. Sakuza uvuge ngo ni umwaka wo gusetsa Sara. Haleluya! Umwaka wo kugira gute? Nimubivuge cyane: umwaka wo kugira gute? Haleluya, haleluya! Mana ishimwe cyane. Ngo nuko uhereye ku murongo w'8 tuhasanga inkuru nziza cyane. Aburahamu ngo yari ari ku irembo munsi y'igiti cya Mamori. Birangije ngo agiye kubona abagabo, abona abagabo batatu bagiye kunyuraho, arabinginga. Iyo umuntu yagenderewe rega arabimenya. Haleluya! Iyo umuntu yagenderewe, iyo igihe cyo kubyara kigeze, ibisa umuntu arabyumva. Haleluya! Abamaze iminsi bumva ibise, nimuvuge ngo haleluya, haleluya! Abumva 2026 nawe ari umwaka wo kubasetsa, nimuvuge ngo haleluya. Imana ishimwe cyane. Aburahamu arabinginga ngo baze bafungure, arabagenda bashakira ikimasa cy'umushishe, abwira umusongazi aragiteka neza arakibaha. Hanyuma abo bagabo batatu baravuga. Amen, amen. Ngo igihe nk'iki, igihe cy'umwaka, igihe nk'iki cy'umwaka tuzagaruka hano, umugore wawe Sara abyara umuhungu. Haleluya. Ushobora kwibaza uti: "Se iyo nda yo muri iyo myaka koko Sara yarakibitegereje?" Umuntu Bibiri tubwira aho ukibitegereje ni Aburahamu. Niko handitse mu Baroma 4, umurongo uhereye ku murongo wa 17 kugeza kwa 24. Haravuga ngo nubwo yabonaga umubiri usa n'uwapfuye, ntaragashidikanyijwe no kutizera, ngo ahubwo akomeza guhimbaza Imana, ngo yizeye yuko iyasezeranije ishobora no gusohoza. Haleluya. Ariko bwira umuntu wicaye ngo nabyo ntibihagije. Oya, nabyo ngewe ntabwo binyuze. Amina. Oya, bwira umuntu wicaye ngo amasezerano yere kubanyura, amasezerano yere kubanyura. Nimunyurwe nuko Isaka aboneka, munyurwe nuko Isaka aboneka. Haleluya, haleluya, haleluya. Murongo wa 14 bavuze ngo igihe cy'umwaka nk'iki, amina, ngo tuzawugarukaho Sara abyare umuhungu. Ngo nuko Sara araseka, araseka. Haleluya, haleluya. Abanyarwanda baravuga ngo iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe. Hari umwaka, amen, ndahanura umwaka wa nyuma, umwaka wa nyuma w'ikibazo cyawe. Hari umwaka wa nyuma. Haleluya. Hari umwaka wa nyuma uraza ugataha wanezerewe, ukaririmba, ukuzura Umwuka Wera, ijambo ry'Imana rikagufasha, ariko wagera mu marembo ugasanga cya irezeri cyabyisize, ugasanga irezeri niwe uharisha. Ugasanga ni Eliyezeri, abandi bakubona bakakwitiranya, bakakwitiranya sha. Hakenewe Isaka, hakenewe Isaka. Umwuka, numvishe Umwuka ambwira ngo kuri ba Sara bizeye, bafite amasezerano babwiwe n'Imana, 2026 ni umwaka wo kubasetsa, umwaka wo gusetsa Sara. Haleluya, haleluya, haleluya. Fata mu kiganza cy'umuntu mwicaranye, umunyeganyeze, umubwire ngo umwaka utaha nk'iki gihe nzagaruka hano nseka, nzaza nseka. Mubwira ngo nawe uzaza useka, kandi muzabizirikane, mubyandike mu ma agenda, mubyandike aho mujya mwandika amasezerano. Haleluya, haleluya. Muri uyu mwaka wa 2026 hagati, ba Sara bazaseka. Haleluya. Hari ba Sara. Haleluya. Amina yanyu ni ntoya. Haleluya. Hari ba Sara bazaseka. Abumva bafite ibyo bise byo kubyara Isaka, nimuvuge ngo haleluya. Koma ku rutugu rw'umuntu mwicaye, mubwira ngo Isaka, Isaka araje abisobanure, yerekane ko wasenze, yerekane ko hari ibyo Imana yavuganye nawe, yerekane ko wakoreye Imana, yerekane ko utahambaga imbwa. Haleluya. Sara, igihe kirageze ngo Sara aseke. Haleluya, haleluya, haleluya. Sara, warasezeranijwe, ndabizi. Iyo abikubwiye n'Imana idashobora kubeshya, yarabigusezeranije. Haleluya. Ariko hari umwaka uruta indi myaka. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Aleluya, aleluya! Umwaka wo gusohora kw'isezerano uruta umwaka wo kuryakira. Amen, aleluya! Abantu bigeze basohorezwa amasezerano, nimuvuge ngo haleluya. Umuntu Imana yigeze ibwira ikintu ikagisohoza, navuge ngo haleluya. Sakuza cyane uvuge ngo 2025 bye. Vuga ngo 2026 Sara agiye guseka, Sara agiye guseka. Haleluya! Mubyandike, nibwo muzamenya ko bivuye ku Mana. 2026 ba Sara benshi bazaseka. Haleluya, haleluya! Yesu nashimwe. Amen, amen. Umuntu wicaye ibumoso bwawe, mumbarize izina rye, mubaze izina rye, mubaze izina rye, nawe umubwire iryawe. Umuntu wicaye ibumoso bwawe, ngiye gusoza. Amen. Ndagira ngo duhanure twese. Haleluya! Muhamagare umuvuze mu izina, muhamagare umuvuze mu izina, muhamagare umuvuze mu izina. Mubwire ngo hari, ngo habayeho imyaka, habayeho imyaka. Mubwire ngo habayeho imyaka Imana yavuganye nawe cya gihe. Hari ibyo yakubwiriye mu materaniro, hari ibyo yavuganye nawe mu butayu, hari ibyo yakubwiye uri mu cyumba wenyine. Warabwiwe rwose, imyaka irashize. Mubwira ngo ariko haje umwaka, hari umwaka, hari umwaka udasanzwe, hari umwaka wo kugusetsa, hari umwaka wo kugusetsa. Haleluya! Muhamagara umuvuze mu izina, mubwire uko umubwira. Muhamagara umuvuze mu izina, mubwira ngo amasezerano isi yarayagusuzuguranye, amasezerano warayasonzanye. Ufite isezerano ry'inzu ariko urarikodeshanya, ufite isezerano ryo gukira indwara ariko urinywana ibinini, ufite isezerano ryo kurya ugahaga ariko iryo sezerano urirarana ubusa. Ni Imana yabivuze, ndabyizi, ariko iyo myaka Imana ishyizeho iherezo. Haje umwaka wo gusetsa Sara. Haleluya, haleluya! Mubwira ngo 2026, mubwira ngo 2026 Imana izasetsa ba Sara. Haleluya, haleluya! Umuhamagaro umuvuze mu izina, nkubwira uko umubwira. Muhamagara umuvuze mu izina, muhamagara umuvuze mu izina. Mubwira ngo hari igihe uzagera mu rugo ukahasanga Isaka, kandi Isaka namara kuboneka Eliyezari ntiyongera kuvugwa. Iyo Isaka yabonetse ibya Eliyezari biba birangiye, ntiyongera kuvugwa. Eliyezari avugwa iyo Isaka ataraza. Haleluya! Iyo Isaka abonetse agasuzuguro karashira. Iyo Isaka abonetse ntabwo bakwitiranya amazina. Haleluya, haleluya! Tugiye gusenga. Gasaba umuntu wese wicaye ahaguruke. Ba Sara, ba Sara bahaguruke. Amen, amen, haleluya! Rambura amaboko yawe utangire guseka nonaha, utangire guseka, tangira useke. 2026 ni umwaka, niko Imana yavuganye n'ubugingo bwanjye, niko Umwuka Wera yambwiye ngo ni umwaka wo gusetsa Sara. Abantu biteguye guseka, haleluya! Sakuza uvuge ngo niteguye guseka, niteguye guseka. Isaka arimo araza, Isaka araje, Eliyezeri aragiye. Eliyezeri nta jambo agifite, Isaka araje. Buri wese nashirijwe hejuru. Turashimira Imana ko yaturinze 2025, kandi ko 2026 tugiye ari umwaka wo gusetsa ba Sara. Ntabwo ari abantu bose, ni ba Sara. Haleluya! Shirijwe hejuru. Data wo mu ijuru, ndagushimye, ndahimbaza izina ryawe rikomeye. Mwuka Wera nakumvishe, nakumvishe uvugira mu mutima wanjye, nakumvishe uvugira mu bugingo bwanjye. Ngushimiye ko umpaye umwanya wo kubwira ba Sara, ba Sara bari hano Kabarondo, ba Sara bankurikiye bari i Kigali, ba Sara bankurikiye bari mu Mutara, ba Sara bankurikiye bari mu Burengerazuba, ba Sara bankurikiye bari mu Majyepfo, ba Sara bankurikiye bari mu Majyaruguru, ba Sara bankurikiye bari mu Burasirazuba, ba Sara bankurikiye bari muri Tanzania, ba Sara bankurikiye bari mu Burundi, ba Sara bankurikiye bari muri Kongo, ba Sara bankurikiye bari Uganda, Kenya, ba Sara bankurikiye bari muri Afurika, ba Sara bankurikiye bari muri Canada, muri Australia, mu Burayi, ba Sara bankurikiye bari muri Aziya, ba Sara bankurikiye bari mu kazi, ba Sara bankurikiye. Oh haleluya! Ndagushimiye ko 2026 ari umwaka wo kubasetsa. Eliyezeri aragiye, Eliyezeri manda ya Eliyezeri irarangiye. Eliyezeri yaduhangayikishaga kubera ko Isaka ataravuka. Twakiriye Isaka wacu, nakiriye Isaka wanjye, nakiriye Isaka maze imyaka ndindiriye, hari Isaka maze imyaka ntegereje, hari Isaka wambwiye inshuro nyinshi. Orarabararashawawakankarabaka, orarabararashawawariриdikanka, orarabararasha wawakankarabaka. Hari Isaka baguhanuriye kenshi, uri Isaka uhora urota mu nzozi, Isaka bakubwira mu byumba by'amasengesho, Isaka Imana yagusubiriyemo kenshi. Mwakira araje. 2026 umwaka wo gusetsa Sara. Urakoze Data. Ndasenya imigambi ya Satani, ndaboha imbaraga z'abatware, abafite ubushobozi, abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Amabariyeri yose yatangira Isaka turayashenye, amaforteresse yose yatangira Isaka wanjye ndayashenye, ibihome byose byadindiza byabuze Isaka kutugeraho ndabishenye. 2026, hanurira ubuzima bwawe, vuga ngo 2026 ni umwaka wanjye na Isaka wanjye, ni umwaka wo kwakira Isaka, ni umwaka wo guseka. Urakoze Data, urakoze Data wo mu ijuru, urakoze kuvuganye natwe, urakomeza kuvugana natwe. Haleluya, haleluya. Ndahanura ibitwenge byinshi, ndabona guseka, ndabona guseka kuri ba Sara, ndabona guseka kuri ba Sara, kuri ba Sara b'abagabo, ba Sara b'abagore, ba Sara b'abashumba, ba Sara b'abakozi bawe, ndabona guseka kuri ba Sara. Urakoze Data, urakoze Mwami w'abami, ndagushimiye ko mpanuye uko nategetswe. Urakoze Mwuka Wera, tugukomeye amashyi menshi n'impundu nyinshi cyane. Hobera umuntu muhagararanye, muhobere, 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 mubwire ngo umva Sara, umva Sara, mubwire ngo inda ya Sara irimo iracura, mubwire ngo inda ya Sara irimo irancura, uti ndimo ndumva imigendo. Nimwumve imigendo ya Sara, ya Isaka. Nimwumve imigendo ya Isaka, nimwumve inda ya Isaka, nimwumve Isaka useka. Useka araje, utuma useka, ugukuraho igisuzuguriro, utuma ureka kurira, utuma usobanuka, utuma abantu batakwitiranya. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwicare, mwicare, mwicare. 2026 Imana ikuzana ikizatuma abantu batakwitiranya, kizatuma isi itakwitiranya, kizatuma umugabo wawe amenya ko Imana wasenze ari Imana, kizatuma umugore wawe amenya ko wasenze Imana, kizatuma ababyeyi bamenya ko wasenze Imana. Haleluya! Koma ku rutugu rw'umuntu mwicaye, mubwira ngo: "Akira ibitwenge." 2026, akira Isaka wawe. Amen. Mana ibahe umugisha, mugire umwaka mushya muhire, umwaka wa 2026, umwaka wo gusetsa Sara.